ndamutse nkubwiye ko mu minsi itari myinshi igiye kuza benshi muri twe bazaba bafite ubushobozi bwo kwigurira utudege duto dutwara umuntu umwe ukakicaramo kakakugurukana, byaba ari ukuri cyane. Mwabonye ukuntu isi irimo kwerekeza ahantu aho buri kintu gikorwa nta mbaraga na nke z'umubiri bisabye. Nk'ubu waduha umuntu dukorera ikoranabuhanga rikoreshwa mu ngo ku buryo ibikorwa byinshi byo mu rugo bitagusaba kubikoresha amaboko no kuvunika. Waduha nk'ikoranabuhanga rizajya ricunga umutekano w'ingo zacu, ugakinga ukigendera, hagira umuntu uzi wawe udahari rikakoherereza ubutumwa bugufi kuri telefone aho uri hose ku isi. Waduha nk'ikoranabuhanga rikoreshwa na telefone zigendanwa, aho wava mu rugo wibagiwe kuzimya itara, ukabyibuka wageze ku kazi, ukaba wahita urizimya ukoresheje telefone igendanwa. Cyangwa se akaba yaduha nk'ikoranabuhanga rishobora kugabanya urumuri rw'amatara mu nzu yawe, ugashyiramo ingano y'urumuri ushaka. Dukeneye serivisi nyinshi z'ikoranabuhanga. Nk'ubu ngubu waduha ikoranabuhanga rishobora gutuma uvuza radio cyangwa se ukayizimya utayikozeho, utanakoresheje telekomande, ukayibwira ngo vuga ikavuga, wayibwira ngo ceceka igaceceka. Kugira ngo ubuzima bwacu bworohe kurushaho, dukeneye ibintu byinshi birimo nko kubona udutuma mu mahanga nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bigo by'ubucuruzi nka Amazon, Apple cyangwa se Samsung n'ahandi, akaba yakugurira igikoresho ushaka akakikuzanira iwawe mu rugo mu cyumweru kimwe. Ibi byari kumvikana nko kurota cyangwa se ibyifuzo bidashoboka iyo muri Kigali haba hatari kompanyi y'ikoranabuhanga yitwa Inuma Technology Company Limited, ikigo gitanga izi serivisi zose nari mvuze kandi bakorera i Kigali. Buri munsi bagira imurikabikorwa kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, kuva ku isaa cyenda kugera ku isaa kumi n'imwe z'umugoroba. Ubishaka wese ajya aho bakorera bakamwereka imikorere y'ikoranabuhanga ryose twavugaga. Ni ikoranabuhanga bubatse mu nzu bakoreramo mu gikari cyo kwa Rubangura mu mujyi wa Kigali, mu nzu yo hasi mu muryango w'ijana n'umunani. Ushobora no kubahamagara kuri nimero ya telefoni igendanwa 07 78 78 53 48. Bafite urubuga rwa internet www.inumastore.com, unyuraho ugatumiza ikintu ushaka kigurishwa ku isoko mpuzamahanga ryo kuri internet rya Amazon cyangwa se mu bindi bigo nka Apple n'ibindi. Ibyo ushaka gutumiza bikakugeraho mu cyumweru kimwe. Ushobora gusura imbuga nkoranyambaga bakoresha nka Instagram ariyo @inumatechnology, Facebook ariyo Inuma Technology Limited cyangwa se Twitter @inumatechnology. Ushobora gusanga mu bantu bose bafite ikoranabuhanga ryoroshya ubuzima atari benshi bafite ibirenze bitwavugaga.